bidashira. Adamu yahoraga abona amazi amutambuka imbere, furati ya migezi itambuka imbere, akanezerwa agakora ku mugara w'ingwe akumva guwe neza, yabona isoka akayikaba akumva guwe neza. Adamu agubwa neza agira ibyishimo byinshi, biratubwa ku mafu y'umunsi Imana ikamusura bakaganira. Igitangaza gihari, navuge nitonze, Imana ishimwe. Adamu agiraga ibyishimo byinshi, Imana idahwana nahubwo Imana imusura. Twebwe ntabwo Imana idusura ihorana natwe. Ni ubuza hamujyanye kandi uwo mubyeyi abaza inzira z'ubusamu yanyuramo akageza umwana hamujyana, kubera iki? Wenyine azi inzira yanyura twa Kinyarwanda kugira ngo amugeze agomba kumugeza. Reka mbabwire ikintu gikomeye, Imana izi nzira z'ubusamu yakunyuzamo ikakugeza agambiriye kukugeza. Haleluya! Imana izi ahantu yakunyuza. Reka mbivuga byumvikane, Imana ifite inzira ziriviyerishe ishobora kunyuzamo abana bayo ikabageza mu masezerano yasezeranije. Aya makuru yamenye uhindutse icyaremwe gishya. Hari igihe rero umuntu yinjira mu irembo ryera TV, irembo ryera TV, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho yo gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo abeho ku bw'uwo wabapfiriye akanabazukira. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 17, umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bibaye bishya. Imana ishimwe. Umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Imana ihimbazwe cyane. Dukomere Imana amashyi menshi cyane ku iryo jambo. Urwandiko rwandikiwe Abaroma ibice umunani, umurongo waho wa 29, uragaruka inyuma gatoya. Abaroma ibice umunani, umurongo wa 10 wa 29, haravuze ngo kuko abo yamenye kera yabatoranyije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Kuko abo yamenye kera yabatoranyije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranyije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. None ubwo bimeze biko tuvuga iki? Ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, mubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanya umwana we kamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi yazitsindishiriza. Ninde yaciraho iteka? Ni Kristo Yesu, kandi we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse, ari ubw'Imana dusabira. Imana ishimwe. Tuvuge cyane, Imana ishimwe. Ninde wadutangana n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa n'inzara cyangwa n'ukurenganywa cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni ukuba mu kaga cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira muduhora, twahanijwe n'intama z'imbabwa. Oya, ahubwo muri ibyo byose tuyishijweho kunesha n'uwadukunze. Imana ishimwe. Tuvuge cyane, Imana ishimwe. Iyo umuntu akunda gusoma ibyanditswe Bibiliya itera peti, urasoma ukumva ntabwo warekera, ukumva wakomeza. Ariko munyemeye dusubikira ahangaha. Ndagira ngo mu gihe dufite tuganire ijambo rivuga ngo ndashaka ko tuganira ku mibereho y'ibyaremwe bishya. Imibereho y'ibyaremwe, munyikirize nanjye nyamuneka nubwo. Imibereho y'ibyaremwe bishya. Ibyaremwe bishya bibaho gute? Bibaho gute? Ubundi mwivuga butumwa abahanga muri teoloji cyangwa mu mpano ziboneka hariya muri Bibiliya, Pawulo yagaragaje hama impano y'ivugabutumwa, impano yo kwigisha n'ibitangaza n'izindi. Ndashaka uno mwanya dufata, dufite abandi bakozi Imana ba paste bajya kutuganiriza, tukagira ibyo twiga dukeye. Ndagira ngo twige turusheho kongera gutekerezaho gato, twibaze imibereho y'ibyaremwe bishya n'abantu bameze gute, ibyaremwe bishya babaho gute. Haleluya. Umukobwa w'icyaremwe gishya ni umukobwa umeze gute? Umusore w'icyaremwe gishya ubundi ni umuntu umeze gute? Umumama wahindutse icyaremwe gishya ni umumama umeze gute? Mu isi y'abatabyumva, mu isi y'abatabisobanukiwe, ugeze mu isi y'abatumva urwo rurimi, ugiye kubasobanura ukadefinisa icyaremwe gishya, wasobanura ko ari iki? Imibereho y'ibyaremwe bishya. Biratubwira ngo iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize.
dore byose abindutse bishya njya nkunda kubaza abantu benshi aho mbandi ngiye muzasanzwe ndi umunyamakuru njya nkunda kubaza nkabaza ngo iyo umuntu avuze ngo ibya kera birashira byose bigahinduka bishya njya nkunda kubaza ngo ibya kera byashize ni ibihe ibishya byo wakiriye ni ibihe kera warinde umaze gukizwa wabaye nde waba ufite amakuru ahagije y'icyo wabaye cyo muri Kristo niba ufite amakuru ahagije cyo wabaye cyo muri Kristo waba ari bwo buzima ugenderamo cyangwa ushidikanya ku kimana kugize cyo muri Kristo Yesu waba ufite amakuru ahagije yuzuye agaragaza y'icyo uri cyo muri Kristo kera warinde umaze kugera muri Yesu wabaye nde Imana ishimwe tuvuga cyane Imana ishimwe imibereho y'ibyaremwe bishya n'abantu badasanzwe icyaremwe gishya ni kiremwa kidasanzwe gituye mu bindi biremwa bisanzwe icyaremwe gishya ni kiremwa gifite DNA z'ubumana ni kiremwa cyafasha ubuzima bwacyo cyafasha amaraso yacyo yivanga n'amaraso y'Imana ngo abatandukanye mutangiye kubyumva cyaremwe gishya n'umuntu wamaze n'umuntu Imana ituyemo nawe agatura mu mana iyo agenda Imana ibirimo kugenda iyo yicaye Imana iba yicaye ahari niho Imana iri kuko yavuze ngo nzatura muri mwe ngendere muri mwe mvugire muri mwe mu mbere abahungu n'abakobwa niko Uwiteka avuga bivuze ko icyaremwe gishya n'umumama n'umusore Imana ituyemo ikoreramo igenderamo iraramo yirirwamo abana b'ubuzima bwose bwa buri munsi uwo muntu yago njye kuba ari difera y'abandi bantu hantu hose kubera iki murimo kiruta iki muriho ahageze Imana ibihageze agombye ko ari umuntu we influence si naga ari umuntu si influencer habwo ni umuntu ugenda uhindura udahindurwa ahantu ageze Imana ibihageze aba ari umuntu uzana impinduka muri karitsiye uzana impinduka mu gihugu kubera iki ni kiremwa gishya cyaremwe gishya oh hallelujah hallelujah cyaremwe gishya icyaremwe gishya ndashaka kuganira n'ibyaremwe bishya ngo bizamure ibiganza gato ibyaremwe bishya bene data Imana yatugize ibindi biremwa narasomye biransanga ndimo nibaza ikibazo muzankora bushakashatsi hano hari abashumba benshi kubera iki Imana yahisemo kurema umuntu isanzwe ifite ibizima ifite abamarayika ifite abakerubi ifite n'abaserafi kandi n'akandi kazi bakora bahora bavuga ngo urera bazamuka gasanga Imana irera amasaha yose babanga Imana irera Imana irera bahora baramye Imana Imana irabirebira byitegereza ibihanga amaso iravuga ngo ibi nago bigeze ku mutima wanjye ikatira handi rema ikindi kiremwa kidasanzwe kizakora ibidasanzwe mutekereza kuba ari Imana iremye umuntu uzi ko Imana irema Adamu yamuremanye ibintu bigera kuri bitatu bikome icya mbere yamuremye kugira ngo uwo muntu witwa Adamu imuhe ubutware ubutware ni iki ni ukudomina ni ukugira ubushobozi gutegeka budomina buhindura ikintu cyose Adamu Imana imurema afite ubutware bwo gutegeka kudomina hejuru y'ibintu byose Imana imuhe ubutware icya kabiri Imana irema Adamu yamuhaye ishusho ishusho bivuze image bivuze gusa n'Imana nta kindi kiremwa na kimwe kiriho kizabaho gisa n'Imana cyangwa cyabayeho icya gatatu kwari kugira ngo Adamu Imana iremye azaze arushaho gusabana n'Imana niyo mpamvu ku mafu y'umunsi ku mugoroba w'umunsi Imana yiyamburaga ibindi biremwa byose byose ikiyambura abamarayika bo mu ijuru ikiyambura abakerubi ikiyambura abaserafi ikajya gushaka Adamu muri Edeni bagasabana Adamu agikora icyaha yatakaje ibintu bitatu yatakaje ubutware atakaza ishusho atakaza n'ubusabane Imana itanga Adamu wa kabiri witwa Kristo umuntu wese umwakiriye umuntu wese umwemeye akamwakira muri we muri Kristo yongera kugira ubutware Imana ishimwe yongera kugira ubutware mu mvese yavuze ngo nimunkoni icica ibyaremwe bishya nago bipfa niyo binkwenga icica nago bipfa yaravuze ngo uyu muntu wemeye Kristo kwese yavuze unyizera unyemera nagera muri karitsi yiroga ahantu hari uburozi bukomeye mu gihugu kirimo bafite abahanga mu kuroga ariko icyaremwe gishya kikakandagira biratubwira ngo akamwe icica bakamwibeshaho nacyo kizamutwara why ni ikiremwa gishya mbe harimo ubuzima bw'Imana butembera muri we icyo bitazowe n'ubuzima bumutuyemo n'ubuzima bumurimo budapfa ahubwo watanga ubuzima
bene data mbona rimwe n'emwe amatoro n'amadini abizera dutanduka tutazi ibyo turi byo mu mana twirebera mu mateka yaho tuvuka mu mateka y'icyo isi twita cyo mu mateka y'imyaka dufite mu mateka y'uko isi dufata tukisanisha n'iki tuvugaho ugasanga dutakasha gaco twagomba kugira agaciro ariko icyaremwe gishya ni kiremwe gitarukwe n'imyumvire y'isi gifite indi mitekereze y'ubumana pa yaravuze ngo zite gutekereza kwa Kristo bafite ibindi bitekerezo birenze icyaremwe gishya n'umumama utagenda ku myumvire yisivuga icyaremwe gisha ni umusore udashingiye ku mateka ahiko bimeze we afite andi makuru afite indi murongo afungura akajya andi makuru yumva akayoborwa nayo bikamuhesha kugera i Babuloni yahagera nahinduka ahubwo agahindura akaba ngo nago nakuyanduza icyaremwe gisha Adamu wa kabiri aguha ubutware yaravuze ngo nimukandagira inzoka na sekoropiyo mugahura ni mugakandagira ngo nacyo muzaba uzi ikintu kiranga ibyaremwe bishya bobo ngo bazagenda barambura ibiganza ku barwayi identite y'ibyaremwe bishya identite y'abana b'Imana identite y'abavutse ubwa kabiri identite y'abantu bahuye na Kristo abantu basabanye n'Imana abantu babo abantu bageze mu mwana umwana akagera muri bo kisa muracyumvishe ubundi ikintu cyabaye kubizera ni umwana mu bana n'abana mu mwana umwana yaje mu bana abana bajya mu mwana kubwo ibyo nago batandukanye ni Kristo mu bana abana muri Kristo babaye umwe muri njye atakaba muri njye uwo muntu rero yaravuze ngo ahana azagira ahana azatura biratubwira ngo azagenda arambura ibiganza ku barwayi niyo dantite yacu niba turi bo niko tumeze niko twahamagawe ariko rimwe na rimwe naga ariko twibona twibonera ku mateka yahise hacu yaho twatutse naho twavukiye tukibonaho ibitandukanye njya nibaza icyo mwihangane nyivuga nubwo ngeza ngara ubwa mbere nazi ibyo abantu bakunda reka mbabaza kibazo icyaremwe gisha gifite imikasiro gifite imivumo gifite na karande siko bamwe bavuga ati ndabona ufite imizimo na karande niki niyo mpamvu umeze uko nguko ibaza umuntu uvuga ngo ndi icyaremwe gisha ukabukibona imivumo na karande no kuzingwa niki ugatekereza ko ni inzira uzanyoma kugira ngo ubashe kubohoka hari umugabo waje mbere uko abandi baza arakubohora yitwa Kristo aguhindura icyaremwe gisha akugeza ku rundi rwego na wakuzinga uzi impamvu nago yagushobora iki kurimo kiruta iki kuriho nago mubyumvishe iki kuriho kiruta iki kurimo kiruta iki kuriho none kenshi iyo wirebera ku kikuriho utakaza agaciro ariko iyo wirebera ku kikurimo usanga ufite agaciro rimwe na rimwe hari igisi turebera ku kituriho aho dutuye imyaka dufite indesho yacu amashuri twize uko twitwa n'amafaranga dutunze kenshi iyo umuntu abifite afite ibiboneka hari igihe ahabwa n'umwanya ukomeye hasengera mu idini kuko rimwe na rimwe dukunda kwitiranya icyo kitwa imibereho n'ubuzima reka mbivuge nitonze gato hari ibintu bibiri bitandukanye ariko ibyaremwe bishyamenya kubitandukanya hari ikintu cyitwa imibereho n'ikintu cyitwa ubuzima ni ibintu bibiri bitandukanye imibereho si ubuzima kandi ubuzima si imibereho biratandukanye uzimpamvu iyo tugiye gukora ibyo dukora bitandukanye tuba turimo dushaka imibereho nk'uko abandi bayishaka uko umupagani acuzana ni gucuruza uko umuntu wese muhurira mu kazi gasanzwe mushaka imibereho ariko igitangaje mu madini n'amatorero iyo umuntu afite imibereho agaragara ko afite imana kandi ikibabaje naga imibereho ibyara ubuzima aha ariko ubuzima abyara imibereho ushobora kuba ufite udafite imibereho ariko ufite ubuzima wumva imigezi y'ubugingo gutembamo uzi icyo mvuze ubuzima ni Kristo buzima ni umuntu wo munitwa Kristo none iyo ufite Kristo abyara imibereho ariko naga imibereho ikomo naga imibereho ibyara ubuzima ariko buzima agutambagizaho agambiriye kugeza kuko yakumenya utarimenya agutoranya nawe uragutoranya aguhamaga nawe uraguhamagara afite aho kujyana niwe ufite amakuru yaho yaravuze ngo mbahetse mukiri iminja mbaheka mukivuka imvi ziburuyenzi nyibahetse uzi bivuze iyo umubyeyi ahetse umwana niwe ubuze aho amujyanye kandi uwo mubyeyi abaze inzira z'ubusamu yanyuramo akageza umwana aho amujyana kubera iki wenyine azi inzira yanyura twa kinyarwanda kugira ngo amugeze aho agomba kumugeza reka mbabwire ikintu gikomeye imana izi nzira z'ubusamu yakunyuzamo ikakugeza aho agambiriye kukugeza haleluya imana izi ahantu yakunyuza
reka mbivuga byumvikane imana ifite inzira ziriviyerije ishobora kunyuzamo abana bayo ikabageza mu masezerano yasezeranije aya makuru yamenye uhindutse icyaremwe gishya hari gere umuntu yinjira mu idini niyinjire muri Kristo akagira ngo yabaye ikiremwa gishya hoya ndimo ndavuga ibiranga icyaremwe gishya oh imana ishimwe kwakongera gato imana ishimwe imana imurema afite ubutwari imana arabutakaza ariko adamu wa kabiri azana ubutwari ese mwizera ko mufite ubutwari muri Kristo cyangwa ko mutabufite ibaza umuntu umurokore ukishijwe utamba nuko twatambiraga imana uvuga ubutumwa wakishijwe agiye mu mazi menshi aha igitondo kimwe akavuga ngo hano nuye hatuye umurozi amereye nabi reka nimuke atazandoga umva icyo umvugo rwego rw'imyizerere kandi avuga ko asenga atwaye bibiliya afite bibiliya aba mu rusengero akuri mu Imana mu rusengero uzi kiro umuntu icyo umuntu abakoze mu bigo bw'umwuka ababwiye ngo mana nge nawe batumereye nabi ngwino twimuke uzi impamvu uwo muntu kuko niba yizere baravuga ngo ukizere Imana yaravuze ngo nimwitandukanya nibidatunganye niko Imana yavuze nzazanure muri mwe icyo ni cyambere icyakabiri ngendere muri mwe icyo ni cyakabiri icyagatatu nkorere muri mwe icyakane mbane namwe none umuntu wese yakijijwe Imana ituye mu buzima bwe Imana ikorera muri we Imana igendera muri we navuze ngo icyo bisigura cyo bisobanura ahantu ugeze niho Imana ibigeze ahuraye niho Imana ibiraye bivuzwa ko ahugeze na mudayimoni na murozi na mupfumu na kimwe cyagushobora kubera iki ni Imana yahageze nago Imana igendera mu nka nanubwo Imana igendera mu ihene Imana igendera mu bizere igendera mu byaremwe bishya ibaze icyaremwe kivuga ngo barandoga reka nimuke njangira ikibazo ngashira ko bashobora kuvuga ngo wasanga uno muntu adafite amakuru atarigeze abicyaremwe gishya ahubwo yarabaye umunyedini mwiza tugira amato n'amadini akunda kugira imihango na imihango n'amabwi yakunda kwita kubigendanye n'amategeko y'idini undi idini ni iki ni ibintu bitatu umuntu ahuza imihango amategeko n'amahame n'amabwiriza iyo umuntu abikora neza yemerwa nk'umukristo mwiza nimo mvu tugira ubukristo bushingiye ku madini butari ubwa Kristo nano umuntu ubikora neza yemerwa ko ari umwana w'itorero mwiza kandi nge nakubeshya ko mbikora neza ariko nariwe Bene uwo muntu nawe ugendera ku mahame n'amategeko n'imihango n'amabwiriza y'idini abarizwamo ngakunda yemerwe n'abantu agakiza k'abantu kenshi uwo muntu iyo ahuye n'ikishaka kuguhinyura cyangwa guhinyuza agakiza ke kiramushobora ntago yagire buroni ngo ahashobore kuko haramuhinyuza ntago ari icyaremwe gishya ni umunyedini mwiza umunyedini mwiza rero yakwica umunyedini mwiza akwica atwaye bibiliya n'imihango ayikoze neza akwica rwose avuga neza yitonze sinzi niba hanga bihaba arahantu mbanzi hatandukanye umuntu akwica kugambanira afite bibiliya ayitwaye mu gatuzi afite imirongo myinshi muri bibiliya mu mutwe azi no gusenga amasesha meza ya borotse giti kinganza marumbu sambi tarumba bwugamo bwacu abivuga neza yaciye bugufi ariko akaba yakwica kuko umunyedini arica abagabo b'abanyedini bishe Yesu bamaze kumwica beta bajya ku murimo w'Imana siko byagenze baragiye baramubamba isabato igiye kugira avanga umugere mu muvu n'amaguru tujye gukorera iki ibaze ko umuntu avuga Imana avuga ko akorera Imana Imana ikaza muri we namenye ko Imana yaje niba hari ubukene bukomeye mu by'Imana nuko udahishurirwa ibintu tubamo imbaraga z'agakiza ziri mu guhishurirwa wishirwa ndishirwa Kristo ibaze kugira ngo umuntu atambe no gutwatambaga nagera imbere abura amafaranga y'inzu ahita cika intege umubaze ngo murokore umeze gute ngo ndahonga ari kurebeye inyuma ngo byanze ngo ndapfuye eh icyaremwe gishya urebeye inyuma ibyaremwe bishya nago birebere inyuma birebere imbere hari kibari mu gituma bagira ibyiringiro by'ejo hazaza kandi bafite gakondo berekezamo bagakomezwa n'ico bamize kibatambutse ibihe n'iminsi bakavuga kandi batavuga bakagenda kandi batagenda bakari abagabo n'abagore badasanzwe mu isi y'abandi basanzwe ibyaremwe bishya n'abagabo n'abagore badasanzwe mu isi y'abandi basanzwe
ibyaremwe cyatuzamura ibiganza gatoya. Naga igihe cyakunda, ariko reka mbabwire, Imana Adamu wa kabiri yaduhaye ubutware. Ubu nari kuvuga ku butware cyane, ariko twahawe ubutware. Twahawe ubutware buri hejuru. Uzi imbaraga zikora mu bizero zizarizo. Paul azibwiye Abefeso ngo nizazuye Kristo. Imbaraga zikora mu byaremwe bishya, ubutware budukoreramo. Bene data, ntabwo uzumva izo mbaraga zigenda mu magufa n'imisokoro. Hoya, ahubwo ni imbaraga wizera ko zikurimo. Izo mbaraga ngo zagiye ikuzimu, zivanaho igitare, zifungurira abera Kristo arazamuka, ngo nizo zikorera mu bizera. None uri ku rwego ubona umuserebanyi ugatoki ukirukanka. Uri ku rwego ubona ahantu hari umurozi ugakata ati ntabwo namushobora. Uri ku rwego ubona ubuzima buta imibereho idakunda ukavuga ngo naga Imana ihari. Kuki ubukristu bw'abarokore bupimirwa ku byo umuntu atunze? Uzi Imana ijya kwisobanura binyuze muri Pawulo yandikira Abaroma mu bice cya mbere. Yaravuze ku 26. Yaravuze ngo ibitaboneka byanjye, ibitaboneka by'Imana nibwo bumana bwanjye. Oh, haleluya! Ibitaboneka by'Imana nibwo bumana bwanjye. Imana ntabwo ibonekera mu biboneka, ibonekera mu bitaboneka. Oh, dukomere Imana amashyi menshi cyane. Benada, dukomere Imana amashyi menshi cyane. Ndifuza ko mwishyurwa ko muri byaremwe bishya. Hari amagambo tugomba kurenga, hari imvugo tugomba kurenga barokore. Hari ibintu tugomba kurenga tukajya hejuru yabyo. Nibigenda dupfuye nabi, ubuzima buranze, urabona no. Ntago tubaho kuko bigenda, nta nubwo bizagenda. Twebwe dufite ahantu bigendera muri Yesu. Amen. Abafite umutwe tuvuge cyane. Amen. Icya kabiri yari afite, yamuremye kugira ngo uwo mugabo cyangwa Kristo aza, yadusubije ishusho. Muri Kristo tubona igisobanuro cyacu. Ishusho yawe nyakuri iri muri Kristo. Ntabwo ushobora kwimenya utaramenya umuremyi. Ukunda kugira ahantu ushakira ngo ukunde wimenye. Ushakiramo utuntu twinshi. Umva uwuriwe, wibonera muri Kristo. Kristo ni ishusho yawe, nicyo gisobanuro cyawe. Kandi ishusho yawe nyakuri. Icya kabiri, Adamu wa kabiri yongera kuduha ubusabane tunyuze muri we, tunyuze muri iri zina, tubasha kumvirwa n'Imana. Yesu aravuze ngo guhera uyu munsi icyo muzavuga cyose n'icyo muzasaba cyose muze mugisabira mu izina mwahawe, mushima Data twese kubwuwo. Amen. Kujya ngo nigute nsoze, ndifuza ko duhishurirwa ko turi ibyaremwe bishya. Numva message mfite kugwera ngo ubwoba nibushire umenye kuri cyaremwe gishye. Reka nanga ingero nyansoze. Mbereke izano rya kera. Bibiri igaragaza ibyo ndakoresha ijambo ibyaremwe bishya, igaragaza ibyaremwe bishya bituye mu gace kitwa Goshene. Murabyibutse? Muri Egiputa habaye ibyago bigera ku 10 mama. Ibyo byago bitera igihugu cyose. Muvuge ngo cyose. Igihugu cyose kigira ibyago ariko igitangaza. Biratubwira nshuti yanjye ngo abana b'Imana ibyaremwe bishya bari batuye mu gace kitwa Goshene. Biratubwira ngo nta n'imbwa yabamukeye. Igitangaza, bamwe babaga bapfushije abana b'imfura n'uburiza bw'amatungo bwapfuye, ariko batuye Goshene bakaba bakikiye abana b'ibibondo kuri uwo munsi. Abandi bakabura amazi yo kunywa, yahindutse amaraso, igihugu cyose amazi yabuze, ariko abatuye Goshene, hagatoboka amasoko y'amazi mashya, bakanywa bagashira inyota. Abandi bakabura ibitotsi bitewe n'uko inda zabateye mu buriri guhera ibwami, inda zageze mu gitanda cy'umwami, kwa gitanga gukubita umukunguzi mukungu gahinduka inda, bigenda bigera mu gitanda cy'umwami, hose bakabura ibitotsi, ariko abana b'i Gosheni bakarota ijuru bagasinzira. Gosheni isobanura iki? Gosheni isobanura Kristo. Muri make ibyaremwe bishya dutuye muri Gosheni. Habuze umuvuga ngo amen, amana yanjye. Abana batuye muri Gosheni, haleluya! Wasanga utuye ahantu utuye muri Egiputa, twebwe dutuye i Gosheni. Nane i Gosheni nta mbwa zitumokera.
igosheni hari ubundi buzima buhakorerwa butarukwe nubwo ahandi ibintu mwabyumvise kuri bimeze abandi bakababuza urubyaro abandi bakabyara kuko ari abana bigosheni reka manure kano kana reka ngubwira yuko ibyaba byose kwisi ibizaba byose makuru zumva nuzagira ubwoba wowe uri umwana w'igosheni kandi igosheni nambwe izatumokera oh abana bigosheni baririmba vuga ati naho naba ndiho nubwo napfa nkundwa n'umwami Yesu ndi umwana w'igosheni nacyo nzaba igosheni yo igosheni Kristo ni igosheni yacu reka mvuge ikindi gitangaza Imana irema Adamu yamuteretse mu gace kitwa Edeni Edeni muzasoma ibibira neza mwitonze nakifuza Adamu yari afite ari muri Edeni why nakifuza yagiraga Adamu yahoraga afite amahoro menshi atemba nk'uruzi Adamu yahoraga afite ibyishimo bidashira Adamu yahoraga abona amazi amutambuka imbere furati ya migezi itambuka imbere akanezerwa agakora ku mugara w'ingwe akumva guwe neza yabona isoka akayikaba akumva guwe neza Adamu agubwa neza agira ibyishimo byinshi biratubwa ku mafu y'umunsi Imana ikamusura bakaganira igitangaza gihari mvuge nitonze Imana ishimwe Adamu agiraga ibyishimo byinshi Imana idahana nahubwo Imana imusura twebwe naga Imana idusura ihorana natwe nago mukumva Adamu yagiraga ibyishimo bidashira aho afite ibyishimo byinshi imigezi mutemba mu mutima nakifuza agira kandi Imana itamo itabana ya buri munsi yaza ku mafu y'umunsi bakaganira twebwe urwego turiho naga Imana iza kudusura yaravuze ngo nuye muri Imana iri muri twe igitangaza nago tugira ibyishimo ingana kwego rwa Adamu kandi Imana ituye mu buzima bwacu Ibaza umuntu ubu warakijijwe akabura amahoro. Ndangunda kubaza abarokore nkabaza ngo ni gute umuntu yakira amahoro. Yakira umugabo witwa nde? Kristo yitwa umwami w'amahoro. Kubitubwa ni umwami w'iki? W'amahoro. Wo kambwa ngo ngewe nakiriye nde? Kristo nakiriye amahoro. Warangiza ukabura iki? Amahoro. Iyo mibare tuyihuza gute? Ni gute umuntu yakira amahoro akabura amahoro? Aha, ari ushuwa wakiriye amahoro. Ni gute wakira byishimo ukabura ibyishimo kuko akawunga kabuze kuko vize tinze kuboneka kuko ukabura kirana kiri ukabura amahoro arisho wakiriye amahoro umuntu wakiriye Kristo abameze nk'umubyeyi ufite umwana mu nda ye kandi umwana n'umubyeyi bafitanye ubwumvane iyo umwana ari mu nda afitanye communication n'umubyeyi iyo umubyeyi yishimye umwana arabimenya ni umwana yishimye umubyeyi arabimenya asigaye iyo umubyeyi umwana ari muzima arakubwira ngo umwana arimo gukina none wawugera ku rwego umwana wumva adakina ugatakaza amahoro kandi cy'Imana yaduhaye ngo ni amahoro menshi tugomba kugira adashira ibaze Adamu Imana yamusaba ku mafu y'umunsi nibwo yajyaga imusura akagira amahoro menshi twebwe urwego rwacu durenzurwa Adamu ruri hejuru ya Adamu kuko twebwe naga Imana idusura ituye muri twe umukozi w'Imana arabyumvise twebwe naga Imana dusura ituye mu buzima bwacu turi muri dushe dutwaye imodoka turi muri tagisi turi mu bukode badukunze batwanze byanze cyangwa byemeye naho bihuriye twebwe twuzura ibyishimo umugabane wacu ni ibyishimo Imana yatuzanye mu nzu y'ibirori muri bukuna mugane Yesu yaciye ngo hari umuntu w'umukire w'umwami yari afite ubukwe bw'umwana we mwarabisomye muri Matayo ngo arangije ngo agiye kwishyura bw'umwana we ngo ngatanga invitation ngo abatumire abantu bari ku rwego rungana n'ubwami bajyana invitation batumira abantu bose ngo ubonye invitation akayibika ubukwe arabusuzugura umwami aravuga ngo yababuze abwira ngo nimugende mujye mu nzira hose mushaka abantu baze mu birori baze mu bukwe uzi icyo bivuze Imana ihamagara abisiraheli batinda kwitaba Imana ihamagara abo mu bindi bihugu ihamagara abanyamahanga kugira ngo baze mu nzu y'ibirori uzi ibirori ubirori ni iki ni ukuyiga ni ukunywa ni ukuririmba ni ukunezerwa muri Kristo ni ukuyiga ni ukunywa ni ukuririmba ni ibyishimo bidashira bidakorwamo Yesu ni inzu y'ibirori Imana yabwiye abisiraheli yabwira ngo mbavanye mu gihugu cya Egiputa mbajyanye mu gihugu irakidefinisa navuga ngo ni igihugu cyiza ni igihugu kigari ni igihugu cy'amata ni igihugu cy'ubuki uzi icyo gihugu icyo ari cyo nagari Kanani gusa kuri twebwe
igihugu cyacu ni Kristo. Kristo ni igihugu kigari, ni igihugu cy'amata, ni igihugu cy'ubuki. Iyo wagituyemo ugira amata n'ubuki. Uza amata yariyo ni ibyishimo n'umunezo tujya bidakomora mu byo dutunze, dukomora mu cyo twakiriye kihuta icyo twahabwa. Rero abantu benshi bazi ko hari ikintu bazahabwa ngo bakunde bishime, ariko icyo twahawe kihuta icyo twahabwa. Ahubwo mu bukene ufite naguze icyo wahawe, utekereza ko ukeneye rwa kugira ngo ukunde ubone ibyishimo. Niyo mpamvu usenga mbasishe gutega Imana imitego. Mana bikore, nutabikora uraba utari Imana. Bikore, bikore abantu bemere. Ntabwo bazemezwa n'ibyo Imana yakoze, reka da. Bazemezwa n'icyo Kristo yakoze mu buzima bwawe. None tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, uhisha wacu ninde? Ubwo itimanya umwana wayo, umva icyo yakoze. Ubwo itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese. Ku bwacu twese izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Reka mbabaze ikibazo niwe utanga nsoza. Utekereza ko ndamutse ngukunda wowe mama, ngafata impano mfite iruta izindi, Imana iruta izindi, niba mfite imodoka nziza nkayigwa ariyo mpano ya mbere mfite mu mutungo mfite, kwayo modoka mfite, nkavuga ngo ndayiguhaye. Niba nguhaye icyo nunze gikomeye kurusha ibindi, utekereza ko iciriritse mu byo nunze nzakikwima? Imana yafashe cyari gihenze. Haleluya! Imana yafashe cyari gihenze. Yafashe cyari gihenze. Nanubwo kugita ikintu kuvuga ngo ni ikintu uko kubura bivuga, yafashe cyari gihenze. Umwana w'ikinege iramurekura kugira ngo imuguhe. Kandi uyimurekuye yamuzanye ari kombine, abitsemo imodoka, abitsemo ubwenge, abitsemo ubutunzi. Byose byuzuriye muri we. Yesu ni umwuzuro w'ubuhanuzi. Byuzuriwe muri we. Umufite afite byose. None rero tugira abigisha bo muri Korea, atapana bo mu Rwanda, bo muri Korea, kugira ngo atagira urakara. Batwigisha ko ari icyo tubura ngo dukunde tubone Imana. Bakatubwira ko twakibona kuko twabagezeho. Noneho bakabarebare cyane mu maso yacu bagasumba Imana muri twebwe. Tukumva ko igihe uwo muntu yahageze aribwo Imana ihageze, igihe atahageze Imana idahari. Igihe yagiye Imana yagiye, cyakoze igihe ahageze Imana irahageze. Ninde ukugerera imbere ya data? Utekereza ko ari nde ukugerera imbere y'umubyeyi? Biratubwira ngo umwenda ukingirije amahera watabutsemo kabiri, kugira ngo twese twinjire ahera hahera. Tuvugane na data. Niyo mpamvu njye ntabwo nkunda umuntu unyita umukozi w'Imana. Ni njye nubwa mbere mumbonye sinkunda unyita umukozi w'Imana. Abandi babyihangane, ibintu by'Imana ibintu umuntu ahishurirwa atajya impaka n'utarabihishurirwa. Njye nuko nabihishuriwe, simbikunda unyita umukozi w'Imana, nkunda unyita umwana w'Imana. Kubera iki? Umukozi akorera ibihembo. Tugira amatorero abahagarika bakajya muri pasiyo kuko ari abakozi nyine b'Imana. Ariko muri Kristo nta pasiyo ihari. Uzi impamvu? Umukozi akorera ibihembo. Umukozi yirukanwa aho akorera. Umukozi ntabwo agira agaciro kangana n'umurimo yakoze. Ariko umwana agira agaciro waba igihe cyose. Mufite abana bafasha imirimo mu rugo, bitwa abakozi bo mu rugo, niko babita. Uriya mwana yagiye koza ibyombo by'uwe mama, hari igihe abyoza nabi kuko ari umukozi. Iteremusa akayikuba nabi agasigamo imyanda, ugasanga abana barwaye inzoka. Uzumva bikora nabi, nuko abikora nk'umukozi. Ariko iyo umwana wibyariye abikoze, abikora nk'umwana. Uzi impamvu gukorera Imana bituvuna, bitugora, gutura bituvuna, kubyinira Imana bituvuna, nuko tubikora nk'abakozi. Ariko iyo ubikoze nk'umwana birakorohera. Ntabwo bagusunika, kuko uri umuragwa. Uri umuragwa w'ibyo papa tunze, uri umuragwa w'iwanyu, uhita ubikora bikoroheye. Inyubako kuyubaka biraborohera. Kubera iki? Urimo kwitanga nk'umwana, uri umuragwa. Biratubwira mu gitabo cy'abami cyo kubara, biratubwira ngo bigize gusanga ibyaremwe bishya biri mu kibaya, biratubwira ngo bashaka kubivuma. Muruka Baramu na Baraki aramubwira ngo mvumira buriya bwoko butazambana bwinshi, ngo ajya ku musozi wa mbere arabuvuma biranga, ku musozi wa kabiri aravuma biranga, akata hose biranga,
ahita amubwira ngo nago bavumika. Uzi impamvu batavumikwa ni ibyaremwe bishya. Ibyaremwe bishya nago bivumikwa. Wahindura imisozi, wajya Tanzania, wajya Uganda, wabyohera, bafite uburinzi butagaragara ariko bukora ibigaragara. Aragerageza biranga aramubaza ngo wayi kuki bidakunda kuki utabavumye aravuga ngo byanze ati kubera iki narebye muri bo nsanga nabibeshemo nsanga habunze minare y'ingore kandi imeze nk'inari igiye kuzamukana umuhigo nago ushobora kubavuma aravuga ngo n'ubwoko butavumikwa aravuga ngo icyama nkipfira nk'abari abakiranutse Imana ibahe umugisha ndifuza ko mushobora ko muri byaremwe bishya urinde mu mana ndagira ngo dusenge biriya tubwiye ngo urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko ubwumwe yapfuye ariko yapfuriye bose ibi nago nayo sana bitewe n'igi ubwumwe yapfuye yapfiriye bose wabuzi ko wapfuye Paul yahagaze ahantu hirangiriye yandikira abagalatiya arababwira ngo narapfuye muzasoma bagati ibice 20:20 yarahagaze arababwira ngo narapfuye bwati Paul wasaze warapfuye wowe Yes, narapfuye. Paulo wapfuye gihe ki? Aterega napfanye na Kristo. None ko tubona uri hose. Nabwira ati no sinjye uriho. Hari honde ati ni Kristo uriho muri nje. None ko tubona ugenda ukora imirimo myinshi ati sinjye uyikora ni Kristo uyikorera muri nje. Nikoreshwa no kwizera Yesu Kristo wankunze akanyitangira. Arangije kubivuga yumva nago babyumvishe neza arabasobanurira arababwira ngo mbabwize ukuri umva ikintu cyabaye kandi icyo cyabaye mama nawe cyakubaye uzikunira ababwiye yarababwiye ngo cyagiye mwatukaga Kristo natukiwe muri we mumukubise ngo bitirwa muri we mumubambye mbambanwa nawe apfuye mfana nawe azutse nzukana nawe kubinaha ati nago mbinaha nicaye mwije mu yugo gumwe aho niho mba ni ibyaremwe bishya tuba niho dutuye niho turaha niho dukorera mwarapfuye uko umwe yapfiriye bose niko twapfuye hasi havuze ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho niba ukiri muzima utangire ubuzima bushya bwo kubutabaho kubwa ubeho kubwa Kristo wagupfiye akanakuzukira n'igisho nakwigisha kubaho kubwa Kristo ukambara kubwa Kristo ugatwara imodoka bwa Kristo ugahinga kubwa Kristo ibintu byose ukora ukaberaho Kristo nyibigiyemo byatinda n'ikindi hasaba ngo kubera iki kuko ngo umuntu ageze muri Kristo Yesu aba ari ikiremwa gishya kiremwa gishya iyo ageze muri Kristo apana mu idini muri Kristo aba ari ikiremwa gishya ibyakera birashira byose bigahinduka bishya Imana ibahe umugisha turagushimiye mwana ndagira ngo ufunge amaso ye gato wadusenge turagushimiye Kristo turagushimiye mwami w'abantu ubesha mu nzu batagira shinge na rugero uri data wa twese mwiza nubwo Aburahamu atatumenya Isaka natumenye wowe uri data wa twese mwiza uri Imana itangira umugisha mu mugi ukawutangira no mu cyaro watumenye na muntu uratumenya wadutoranyije na uradutoranya waduhamagaye na uraduhamagara utuzi birenze uko twize duciye bugufi mwami tufite icyifuzo duhishurire ubutumwa bwiza duhishurire ijambo ryawe nirigira imbaraga muri ritorero mwana nushobora kugenda rigwiza imbaraga mu mitima y'abizera Mucho w'Imana wongera ruganze uture muri twebwe kandi amahoro utanga adutware twari ibitekerezo byacu twari ubwenge bwacu losika tika Imana ishimwe aya mahoro atembere mu buzima bwacu mucho w'Imana turasiri mbaraga z'Imana zikoreye muri twebwe merci Seigneur urakoze mwa tugukomeye amashyi menshi turagucurangiye tukuvugirije imundu mu izina rya Yesu Kristo wacu amen Imana ibahe umugisha